Red Blue JD. Kurebera hamwe icyo bita ubwigenge bw'umucamanza. Turaza kureba izindi nzira wanyuramwo mu gihe waba utanyuzwe n'icyo umucamanza cyangwa se n'uburyo umucamanza yakijije urubanza rwawe. Muri iki kiganiro kandi turaza kureba muri iki gihe uca urubanza n'umucamanza umwe mu gihe kera bari batatu. Ese ibyo byo ntacyo byaza kwangizaho cyangwa se inyungu zabyo mu cyemezo cy'umucamanza n'izihe? Turi kumwe rero n'umwunganizi wacu mu by'amategeko no mu kiganiro cyacu imboni y'ubutabera. Maître Abbas rero natangiye mbwira abatwumva cyangwa se abakurikiye ikiganiro cyacu imboni y'ubutabera ko turi bugarukiye ku bwigenge bw'umucamanza. Wagira icyo bitubwiraho? Nk'uko mubivuze koko ubwigenge bw'umucamanza si ibintu biza gusara biraho, ariko igihugu cyacu kigendera ku mategeko, rero biteganywa n'amategeko biri no mu itegeko nshinga ryacu rya 2023 nk'uko ryavuguruwe kugeza ubu mu ngingo y'ijana 50. Buretse n'iryo tegeko narimvuze ruguru rigendanye n'itegeko nshinga, hari n'itegeko rigendanye n'imiterere, ububasha bw'inkiko, byose birateganywa mu itegeko nshinga. Rero n'ingingo y'ijana 50 mu itegeko narimvuze rigenga ububasha bw'inkiko, itegeko ryo muri 2008 rikaba ryanaryo rigenda rihindurwa kandi rinazuzwa kugeza ubu mu ngingo ya 35. Ubwigenge bw'umucamanza buvuze iki? Rero bivuze ko iyo umucamanza ari guca urubanza aba yigenga. Ni ukuvuga ngo umucamanza arimo araburanisha urubanza runaka agomba kwigenga, kuko ni zimwe muri devoir cyangwa se ntabwo twabyita inshingano, ariko ni bimwe bigize uko umucamanza agomba kuba yitwara. Hari byinshi, hari kutavugama, hari kuba yigenga, hari kuba yitwara neza mu buzima bw'akazi no mu buzima busanzwe, ariko uyu munsi uravuga ku bwigenge bw'umucamanza. Umucamanza rero yari gufata icyemezo, yari kwiga ku rubanza runaka, ategetswe cyangwa se agomba kurwigaho adafite izindi mbaraga zituruka hanze. Izindi mbaraga zituruka hanze ni izihe? Ni ukuba wenda nk'umucamanza mugenzi we yamutegeka kugira icyo akora muri urwo rubanza, ni ukuba perezida w'urukiko yagira icyo amutegeka ko yakora muri urwo rubanza, ni ukuba ko umwe mu baburanyi yagira icyo yinfluensa cyangwa se yagira icyo abangamira kuri ya migendekere y'urubanza. Nk'urugero, baba baziranye, kuba baziranye ubwabyo agata equilibre nk'uko twabivuga, bigatuma agafata icyemezo kitari cyo kubera kubogama. Ni ukuba atagendera kuri ruswa, atagendera ku marangamutima. Ibyo byose rero ni byo umucamanza abujijwe muri ako kantu twise ubwigenge bw'umucamanza. Iyo abikoze rero gutya, ntabwo icyemezo cyo kiba ari cyiza. Murakoze. Urakoze cyane kudusobanurira ibijyanye n'ubwigenge bw'umucamanza. Kuba muvuze icyo kintu cy'ubwigenge bw'umucamanza ko nta kindi kintu cyangwa se undi muntu ugomba kuza kuba hagati ye n'icyemezo agiye gufata, ese icyo gihe murabona ibyo bitagira imbogamizi yo kugira ngo abe yakoresha amarangamutima? Amarangamutima ubundi ku mucamanza ni akagombye kuba ariho. Buretse n'amarangamutima, ashobora gukora n'amakosa, ariko umucamanza mwiza mbere y'uko afata icyemezo ashobora kukiganiriza mugenzi we akamugisha inama, akumva icyo amategeko avuga. Kuko mu gufata icyemezo agomba ni umugaragu w'itegeko, itagenda n'itegeko ntabwo agomba kubikora. Ayo marangamutima rero ku mucamanza ntabwo agomba kuba ahari. Yego, ni umuntu, ariko yibuke ko ikibazo kimuje imbere ni abantu babiri, buri wese arashaka ubutabera kandi agomba gutanga ubutabera bunoze. Muri icyo gihe rero ntabwo agomba kurangwa n'amarangamutima. Ni nayo mpamvu amategeko agena izindi nzira cyangwa se yashyizeho izindi nzira mu gihe wa mucamanza yaba yibeshye, mu gihe wa mucamanza yaranzwe n'amarangamutima, mu gihe wa mucamanza yateshyutse ku nshingano ze. Umuburanyi rero ashobora kutishimira icyo cyemezo akagira ubundi buryo abigenza, akagicisha ahandi n'ahandi. Icyemezo cy'urukiko kivanwa n'urundi rukiko, icyo akora ni ukujurira, ni ugusubirishamo urubanza ingingo nshya, ni ugutambamira urubanza.
kusubirishamo urubanza nanone izo zose ni inzira umuburanyi ashobora kwifashisha kugira ngo cya cyemezo yasanze cy'umucamanza cyamurenganyije kubera kubogama kubera amarangamutima cyavaho ariko ubundi umucamanza ntagomba guca urubanza ashingiye ku marangamutima ku biturutse ku ruhande ku biturutse hirya no hino ku mabwiriza yahawe n'umukuriye ku mabwiriza yahawe n'umutegetsi runaka ndavuze mu rubanza yahawe n'inshingano zo guca urwo rubanza hanyuma se mu gihe urubanza rurimo ruracibwa cyangwa se mu gihe cyo guca urubanza ababuranyi aha ndavuga uregwa n'urega abonye ko umucamanza mu by'ukuri adafite ubwigenge aha nk'uko wabitubwiye ashobora kubura ubwigenge kuko wamenye ko hari izindi mbaraga ziri guturuka ahandi hantu zirimo ziratuma yitwara uko ari kwitwara mu rubanza cyangwa se ukabona ko afite amarangamutima wenda umucamanza ni umusore nk'uko kwawe arabona ni inkumi nziza atireka iriya nkumi itarengana cyangwa se agatwarwa n'impuhwe arabona uwo muntu uri kuburana n'umunyantege nke ati reka mbogame hanyuma se wowe ubona ko ugiye kugwa muri uko kubogama kuwo mucamanza yitwaje ko atavogerwa cyangwa se afite ubwigenge nta kuntu wabigira bitarindiriye ko uzajya kujurira dore ko muri iki gihe kujurira ukujurira ariko utanga amafaranga yisumbuye aho ngaho hari inzira ebyiri ya mbere niyo ku mucamanza we ku giti cye ubundi mucamanza agomba kuba arangwa n'ubwo bwigenge ubwe akabwiyumvamo iyo ari mu rubanza agasanga ubwo bwigenge ntabwo afite ku mpamvu nyinshi wajya urondora n'izindi ubwe ashobora kwikura mu rubanza akavuga ati njyewe ndareba ngasanga ruriya rubanza uriya mwavu kurimo twariganye ni mwene wacu n'iki byose nk'ibi byose wavuze agasanga ataruca neza yaba afite ikintu cya mu bujije bwa bwigenge bwe ashobora kwikura mu rubanza akavuga ati njye simbishoboye ndagiye nicyo twita mu gifaransa deport volontaire y'umucamanza none uwo muburanyi noneho urimo urareba ibyo byose ukumva ukuntu umucamanza aburanisha ukareba nk'uko ubivuga arimo arareba ya nkumi neza cyangwa se hari ibindi bintu bishoboka bikagaragara ko ari kubogama icyo gihe hari inzira ukoresha bita kwihana umucamanza umucamanza ushobora kumwihana ukavuga uti ku mpamvu izi n'izi ziteganywa n'itegeko niba mbyibuka neza n'ingingo ya 99 y'itegeko rigenga imiburanishirize y'imanza z'imbonezamubano hari uduce hafi 9 7 8 gutyo tungana gutyo uhitamo muri utwo ukihana wa mucamanza hanyuma icyo cyemezo cyo kwikura mu rubanza icyo cyemezo cyo kwihana umucamanza bishyikirizwa perezida w'urukiko nawe akagira icyemezo agifatamo yasanga kuko wa mucamanza ubwigenge cyangwa se kuba yagira ukuntu avugama kubera kubura ubwigenge hagategeka ko wa mucamanza avamo hakaza muntu kwihana umucamanza ubushaka kuvuga ko urare ugasanga uyu mucamanza mu guca urubanza byanga bikunze ntago azatanga igisubizo cyiza cyangwa se ntago azafata icyemezo cyiza kubera impamvu twarondogoye haruguru kuba baziranye na kana kuba bafite aho bahuriye kuba izo zose n'izindi mpamvu kuba yarigeze kugira uruhare muri icyo kibazo gishobora kuba cyarabereye mu muryango akagira uruhare akagitanga ibitekerezo agasanga wenda yabogama kwihana rero mucamanza ni igihe ushaka kuvuga uti turareba ngasanga mu miburanishirize yacu n'ukuntu nsanzwe mbizi n'uko ndi kugenda mbibona uyu mucamanza nta bwigenge afite ashobora kubogama icyo gihe uravuga uti ndabona utashobora gukomeza uru rubanza ndakwihanye ese mwunganizi mu mategeko watubwira wenda wowe kuko uba mu mategeko cyane ibyiza by'ubwigenge bw'umucamanza cyiza cy'ubwigenge bw'umucamanza ni kwa kundi ugiye gukiza abavandimwe agira ati arararama nyine nuko ikinyarwanda kibivuga icyo gihe iyo yigenga afata icyemezo cyiza adafite ahabogamiye adafite izindi mbaraga ziturutse hirya no hino n'icyo gihe rero bimufasha no gukurikiza amategeko neza urugero niba afite urubanza azarusoma mu minsi 15-16 urumva iyo agize ibituruka hirya no hino fata iki cyemezo gira gutye hari igihe abanyarwanda se duhindura n'indi tukavuga ati nyaranja ibyo byose urumva n'aya mategeko ntago yakurikiza neza ajya gushakisha ingingo zishaka kujya muri ya pozisiyo cyangwa se aha muri cya cyemezo bamubwiye ko agomba gufata
icyo gihe rero bwa bwigenge ntago bavugihari agomba rero kubikora neza iyo bwigenge buvuze afata icyemezo kitari cyo kinyanje n'amategeko urakoze cyane hanyuma se kubera nyine ubwo bwigenge we ntashobora kubwitwaza agaca urubanza uko abyishakiye akaba yarutinza se bityo ugasanga biri kubangamira umwe mu baburanyi hari umuturage umwe yatugejejeho icyo kibazo reka tubanze tumwumve nitwa Ndayisabye Elise nkabanturuka mu karere ka Nyamasheke hari igihe ugenda wagera mu rukiko baguhamagaye kitaba ndetse dore ko nkatwe tuburana duturutse kure wahagera ugasanga urubanza rwawe barusubitse kandi utari ubyiteguye bakaguhunda imunsi nk'ubu urugero nkangi urubanza naburanye naragiye mpageze barambwira ngo urubanza rwanjye rwasubitswe bampindi itariki ndetse bampa itariki ya kure ndumva haraciyemo ukwezi n'igice navaga muri Nyamasheke ngi Rusizi navaga Nyamasheke hafi no ku karere ngi Rusizi ku rukiko rwa mbere rw'ibanze mpageze barambwira ngo n'ubundi umuburanyi wanje ntawuhari ndababaza nti none se kuki muhora murusubika kandi itariki mwampaye ari ya yindi ese bimeze bite ati n'ubundi ugenda uzagaruka umuburanyi wawe yahageze ubwo igihe cyarageze ndagaruka mare kugaruka mpageze nahageze saa 12 zuzuye barambwira ngo urubanza rwanjye barusibye ngo nintahe nyuma yo kumva uwo muturage umwunganizi mu mategeko turagira ngo utubwire ese koko kuba umucamanza afite ubwigenge byatuma akomeza gusiragiza umuburanyi afite ubwigenge muri rwa rubanza yahawe ariko agendera no ku mategeko ari gihe ntarengwa cyangwa se kiteganyijwe agomba kuba yarangije urubanza ntago azicara gusa ngo ahita asubika urubanza nta mpamvu igaragara ntago azicara gusa yari yateganje ko azasoma urubanza ku itariki niyo agahita asubika iburana ko isomwa ry'urubanza oya ubundi iyo urubanza rumaze kuburanishwa umucamanza ubundi yagombye gufata icyemezo mu minsi 30 iyo rero yatariki yatanze yo kurusomera bitabaye mu cyemezo azafata azatanga impamvu yatumye rwa rubanza atasomeye igihe ya mpamvu rero igomba kwirwaho bakareba buretse n'icyo rero burya mu rukiko rw'ikirenga baho urwego rushinzwe kugenzura abacamanza tubyita inspection nabo ibyo barabireba bakabisuzuma byanga bikunze hari ibyemezo bajya bafata sinzi niba mujya mubyumva ugasanga inama nkuru y'ubucamanza yateranye yemeje ko umucamanza kanaka yirukanwe yemeje urumva ibyo byose ni ibyo bagenda bakora noneho weho muburanyi ibyo bintu byose ubibibona uko bigenda ni zimwe muri za mpamvu zo kwihana umucamanza zaba n'impamvu z'ubujurire nanone ugasobanura umucamanza ukuri uwo ngundi kuvuga ngo umucamanza wo mu bujurire ukamugaragariza ko mu guca urubanza hari ibintu bimwe na bimwe bitagiye bigenda neza bituma umucamanza swate arangwa n'amarangamutima yarakoze amakosa asomera urubanza bitari ku gihe ku mpamvu zinizi umucamanza w'ubujurire yasanze ibyo uvuga bifite ishingiro nta mpamvu yo kutabihindura agahindura cya cyemezo umucamanza mu bwigenge bwe ategetswe gukurikiza amategeko na cyane cyane uko tumaze kubona inzira zimwe na zimwe zo ku buryo wakosora ikosa ryakozwe n'umucamanza we ku giti cyashaka kwikura mu rubanza umuburana ashaka kumwihana icyemezo yafashe kitari cyo kirajuririrwa no kitajirirwa gishaka gusubirishwamo rero ahubwo ubwigenge bw'umucamanza ni bwiza kuko butuma aca urubanza neza nta zindi nduru ziturutse hirya no hino ariko hangewe nkaba natekerezaga ko mu gihe yumva ko afite ubwigenge ari ntavuguruzwa atagomba kuvuguruzwa bigenda bituma habaho ubujurire bwinshi kuko nyine urubanza ararusha uko abwumva nta kuvuga ngo reka nitondere itegeko reka ndebe iki cyaha reka nkurikire urubanza neza reka nsesengure akumva ko we urubanza agomba kuruca wanyurwa utanyurwa hazabaho kujurira ntabwo byaba bituma ha ubujurire bwinshi ni ibintu bibiri kuruca nabi no kudakurikiza ubwigenge bw'umucamanza ni ibintu bibiri bitandukanye kuko washobora kuba afite ubwigenge nta muntu n'umwe kubera ko ubuzi ko ntawe ugukontorora ntawe ukugenzura urigenga
urucu kubyumva cyangwa se ntushyiramo ubushakashatsi bwinshi uri umwunganizi mu mategeko ariko nawe ushobora kuba n'umucamanza uziko umwunganizi n'umucamanza bose bize bimwe nuko umwe ahitamwo kunganira undi nawe akajya kuba umucamanza uzi inzira urubanza runyuramwo uzi ubushakashatsi ugomba kugira kugira ngo ugere kukuri aho kuko abazi ko yigenga ntibyatuma arucu ko bibonye oya sinzi ari kintu tari kwemeranwaho kwigenga si ntago bimuha uruhushya rwo kujya gukora amakosa cyamanza ndumva ubwo bwa bwigenge bwe nibwo bumuha za mbaraga zo gukoresha ubwenge afite ibikoresho afite byo gucura urubanza neza umucamanza waciye urubanza atakoze ubushakashatsi urumva icyo gihe ikibazo kiri muri we ntago kiri muri bwa bwigenge ntago yitwaje bwa bwigenge ngo acure urubanza nabi oya ahubwo ikibazo kiri muri we baragenzurwa abacamanza nakubwiye ko hari urwego rushinzwe kugenzura inkiko baragenzurwa tukiri rero ku mucamanza reka tuve ku bwigenge bw'umucamanza tujye ku mucamanza nyine kera ngira ngo murabizi ko hahozeho abacamanza batatu akaba ari bo bicara bakiga bakumva urubanza rumwe bakanarukiza ubu ngubu rero numwe aha ngaha ndagira ngo tugaruke kuri icyo kintu ese kuba umucamanza rumwe anafite bwa bwigenge murabona bidatuma imanza zidacibwa neza oya nago icyo na cyaba impamvu zo kudaca imanza neza kuko umucamanza buretse kuba ari wenyine ari we umucamanza umwe mu rumwiburanisha ariko akora wabikomojeho mu gucura urubanza akora ubushakashatsi ashobora kubaza umucamanza mugenzi we nawe n'ikibazo kimeze gutya na gutya wo bibona ute bakamwungura ibitekerezo rero ntago kuba uri umucamanza umwe ntago ari igisubizo cyangwa se si igisobanuro cyo kukimanza nabi nyamara kandi siko bamwe mu baturage babyumva twaganiriye n'abaturage umva uko babivuga umucamanza umwe mbona harimo imbogamizi impamvu imbogamizi irimo uriya bari kuburanisha undi yandika ibyo uvuze ariko iyo ari babiri nibura umwe atega amatwi cyako icyavuzwe yamara kugitegera amatwi akaba yakunganira n'umwene wa na mwene wabo ikindi cya kabiri hari igihe umwe abatagira defo yo kuba yacisha imanza ku ruhande muri abo babiri umwe yabibwira undi ndakabyanga ahubwo ngiye mbona iyo ari umucamanza umwe kuko ari wenyine atari kumwe n'abagenzi be bimuha imbaraga zo gukora no gukurikira urubanza yatabikoze ni ikibazo kiri mu mucamanza we ku giti cye ariko icyo nemeranwa nawe nuko burya iyo ari babiri yari batatu bitandukanye nuko baba ari umucamanza umwe kuko hari aho bigera abacamanza bakaba batatu batanu bite n'urubanza uko rumeze nko mu rukiko rw'ikirenga aho bakunda kuba ari abacamanza barenze babiri barenze umwe ariko iyo ari umucamanza umwe njye numva ahubwo nibyo bimuha imbaraga zo gukora akenshi usanga niyo ari abacamanza benshi batatu batanu hari igihe umwe yihisha mu bandi ntagire icyo akora ariko akagendera ku bandi nkaba numva rero kuba yaba ari umucamanza umwe kuba hari urwego rushinzwe kugenzura inkiko kuba hari inzira zateganjwe n'amategeko zo ushobora gukoresha kugira ngo ukure cya cyemezo cyagufatiwe wumva utishimiye kuba ushobora kwihana umucamanza mu gihe atarafata icyemezo ibyo byose ndumva byaba igisubizo cya wa mucamanza umwe nk'uko nanone baba ari abacamanza batatu cyangwa se batanu nabwo bagakora amakosa rero nkaba numva kuba ari umucamanza umwe bitaba ikibazo cyo kuvuga ati baciye urubanza nabi kuko wa mucamanza ategetswe gukoresha ingufu zose akigenga agakoresha ubushakashatsi agasoma ibitabo akareba amategeko ntibinabuza ko yabaza abandi banyamategeko bagenzi be akababa ati nabyumvishe bimeze bitya mwansobanuriye akamusobanurira ubundi akagenda akicara agafata icyemezo gikwiye ariko se ntibyaba bitinza urubanza kubakora iyo mirimo yose wenyine
Ya ntabwo bitinze urubanza ahubwo birahubihutisha urubanza. Kwari umucamanza umwe bihutisha urubanza kuko yanteko y'abacamanza batatu bane umwe atabonetse batatu batanu umwe atabonetse ntacyo bakora. Ahubwo byihutisha imanza. None rwaza yanteko yagaciye urubanza rumwe ari inteko y'abacamanza batatu bacimanze eshatu. Urumva ko icyo gimanza ziri hute nkuvuga ngo niba zari imanze esheshatu ziri mu rukiko zagomye gucibwa n'abacamanza batatu buriko bagiye bicara bicara muri mu nteko y'urukiko icyo gihe barazigabanya buri wese agacimanza ebyiri ebyiri kandi imanza zikihuta byari gutwara amezi atatu bigatwara nk'ukwezi kumwe. Bagomba kwizera inzego ziba ziriho kuko akenshi usanga ari abacamanza babariza amategeko bafite lisansi mu by'amategeko turavuga impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Kenshi usanga n'amahugurwa bahari hari cya kigo cy'i Nyanza nacyo kirabahugura. Nkaba numva bagomba kwizera inzego kuko hari ubumenyi baba bafite. Ahubwo niba habonetse ikosa ku mucamanza runaka aba ari ikibazo cye ku giti cye ntabwo ari ikibazo burya cy'amategeko. Red Blue JD.